Ndi kumva ndembye meze nabi, kampamagare boss mubwire ko narwaye. Ubu bwatsi rwose sinabwikorera kandi ndembye pe. Alo? Alo? Meze bite, boss? Bite byawe? Meze nabi rwose, narembye pe. Ubwo umeze nabi, ubwo ushatse kuvuga ngo iki? Ibyo biragaburira inka yanjye? Oya, narwaye pe, ndi kumva meze nabi, ndi gutitira umubiri wose, mbese ndi kumva wagira ngo ndwaye malariya pe. Ngo urwaye malariya? Eh. Wayisuzumye, ajya kwa muganga? Oya nyine, nkurikije ukuntu ndi kwiyumva, ndi kumva ibimenyetso mfite wagira ngo ni. Aho sha, umaje usigaye warabaye muganga? Ko uri umushumba wo mu rugo, usigaye warabaye muganga ku buryo ushobora kwifata ukabyuka, ugafata telefone ukampamagara, nta n'ubwo babigutera? Ese boss, ko numvishe meze nabi koko, ubu bwatsi se najya kubwahira ute kandi ndwaye koko? Ariko ubwo kuvuga ngo urarwaye, ubwo uba ushatse kuvuga ngo iki? Ubwo si ibyo ngibyo biraza kugaburira inka zanjye n'amatungo yanjye? Ese boss, wajya uba nk'umuntu koko? Nese kurwara ko nta ruhare umuntu aba yabigizemo wenda? Umva wa muhungu, uyu mwaka utawutangira nabi, uyu mwaka utawutangira nabi wa muhungu. Ese ntabwo ari ukuwutangira nabi erega, wenda nuko tutari kumwe ngo urebe, narembye pe. Hoya, ntabyo kuremba, ariko wa muhungu wajya ureka inka yanjye ndataha nkabona idafite ubwatsi, urahita utaha uruvemo runo rugo, kandi amafaranga y'amezi 3 nkurimo nayo ntayo uri bubone. Mbese ubwo wanyirukana kandi ukanyima n'utwanjye nakoreye? Ntabwo byahura. Amafaranga yawe ntayo nzaguha, nta nayo nzaguha mu gihe urimo kuzana ibibazo ngo urarwaye, urarwaye. Inka yanjye si ibyo ngibyo irabirya? Ndabona kinkubye. Umukozi wanjye yarwaye. Ntabwo byumvikana, yafashwe ate? Uri kumva ari malariya? Nawe kumva ko nigenje, uriya muhungu ndamukorera iki? Sindamuhemba, urimo amezi angahe yose ntaramuhemba, si umumariye iki? Ubu disi bazi ko ndi za Kigali, bazi ko ubu ngo mfite amafaranga, ntazi ko udutungo turiya dutungo bari ko hari two ndi gucungira. Ari ubugome bubazi ko mbese kuba mbima amafaranga ari iyindi nabi, bazi ko ari ubugome, kandi ubugome muri njyewe sinigeze mbwigera. Ako sha, iki gihe utari wanahira, umva, uyu munsi nawe kubita rusekuramo bici, uri kumva? Fata inyanzuro ujya kwahira so. Cyane nirwariye w'indengo. Urwara uwo se ya sida bakwanguje ejo bundi, mubwire ba bakobwa nabo bakorana n'abakungu nabo. Njyewe reka nkubwire, njye nimba nirwariye, ndwaye malariya, na papa wawe namubwiye, ahubwo mva hejuru nahita mwana. Nyasa. Nuko se naje kuyakora ibyo wabinzana? Kandi urwaye, umva, uyu munsi Ntukazajya umenyera. Cyose nagukubita. Nashaka nakakwica, uri kumva? Genda, nasiko nabimubwiye, we kumbwira ubusa. Mva man, ngewe nkubwire, suzi icyo gikorwa mwari muri kumwe gifite sida mbi. Ntabwo byakunda no kurya hano mu rugo rwose, no kurya kugira ngo nzarye ni ibintu bingora cyane. Ariko si ikintu cyatumye umugore ana akaba yasigaye n'abana mu cyaro, bo bararya buriya iyo babishatse bajya no mu myumbati bagakura bakagera bate mu cyaro, ntibajya biburira. Ariko njyewe ndi mu mujyi, ibibazo biraza binyituraho, barandiroda nyishyuza inzu. Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda, sinzi impamvu. Wa kagabo, bose aravuze ati niba warabuze amafaranga yo kumwishyura yivemo.